Abakurikiranira hafi ibijyanye n'ubukwe muri iki gihe bavuga ko gukoresha amafaranga menshi cyangwa se kwaya atari byo bituma ubukwe buba bwiza, bagasaba abakora ubukwe kwirinda kwigana abandi. Mugenzi wacu Aime Beauté Mushashi yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Maranye iminsi itari mikeya ni umukristo dusengana mu iteraniro rimwe. Ikindi cyongeyeho namubonyemo ko ari umwana mwiza, akimara kumbwira ko afite ubukwe nabyishimiye numva nzabutaha. Yewe n'akazi nsa nkaho nsaba uruhushya kugira ngo ngatahe, kuko numvaga ari umutwaro kuri njyewe. Ni ubwo buryo rwambonyemo, kuko ntabwo nubwo ntacyapfuye ariko sinabona igipfunyi nemere ku gipfu. Niteguye ubukwe bwanjye byarenze, byabaye bwiza kuruta ubwo nari niteze. Ni Imana ihindurire igakunda. Imana yonyine turayishimiye ko ariyo yabyemeye igasoza umugambi wayo. Byaradutunguye, byaranadutangaje, twabayeho nka mushiki na musaza, ari byiza cyane. Rero navuga ngo urukundo yangaragarije tukiri mu bukobwa n'ubusore, ariko mvuga njyewe nzakomeza kumukunda nk'uko namukunda, nzarushaho. Amarangamutima twari dufite ari menshi, kuko ubundi ririya jambo twashatse kurihina ariko ubundi ni rirerire. Ni ijambo risobanura ngo ni Imana inyuranye ibihe ikemera. Twafashe ubuzima bwacu bwa kera, bwanjye ku giti cyanjye, ndeba n'ubwubu ngubu ndimo, nsanga ni ibihe Imana yanyuranyije. Ibihe bibi Imana ibinyuranya n'ibyiza, mpereye ku by'uyu munsi. Ikintu cya mbere nashimira Imana yankoreye bino bintu, nanjye ntabwo nzi ko byari kugenda nk'uko byantunguye, ni siripurize Imana yankoreye. Cya kabiri nabwira abantu ngo umuntu wese wumva ashaka kugira ngo abone ibintu byiza cyangwa se ibirenze ibyo atekereza agomba kwizera Imana. Sheri wanjye namubwira ngo sheri ndamukunda cyane, kandi namusezeranye ibintu byinshi, dukundanye imyaka igera mu 8, ntabwo yigeze ahinduka, nanjye sinigeze mpinduka. Namubwira ngo mu myaka igera mu 8 uwo tugiye gutangiraho dukundana wundi tuzaba ari imyaka 9, dukomereze kuri iyo ngiyo. Namubwira ngo sheri ndagukunda cyane, I love you. Ubukwe ni kimwe mu bihe by'ingenzi umuntu agira mu buzima bwe. Kuri bamwe ubabajije bakubwira ko ubukwe cyangwa se gushinga urugo ku musore n'inkumi ari umugisha, ari ibyishimo bidasanzwe. Ego nyine urumva ni ikintu kiba kikubayeho bwa mbere, urumva wishimye cyane. Ubukwe bukorwa n'abantu babiri aribo umukobwa n'umuhungu, babemeranije kubana karamata. Mu myiteguro y'ubukwe umukobwa afite inshingano zihariye zimutwara umubare w'amafaranga runaka, ndetse n'umuhungu akagira inshingano ze nazo zimusaba amafaranga, kuko bombi baba bagiye gutangira ubuzima nk'umugabo n'umugore.
ese ubu kugira ngo umuntu akore ubukwe bimusaba iki, haba ku ruhande rw'umukobwa n'urw'umuhungu? Rukanika Fred ari kwitegura ubukwe buzaba muri uku kwezi kwa cyenda. Tumusanze arimo gushaka imyambaro azambara, aratubwira inshingano ze nk'umusore. Nuko ufite inkwano, inkwano zo gukwa umugore wawe, hanyuma wamara gukwa ugatangira izindi processes z'ubukwe zirimo gushaka aho uzakorera ubukwe, ariyo sare bigakomeza, ugashaka urugo uzaturamo kuko ntago waguma warurura umusore. Urenji inkwano biterwa n'ugukosha naho ugiye gushaka umugeni, hagati ya miliyoni 2 n'igice na miliyoni 4. Nanjye ndaho ngaho, sare kuntu bigenda hari ugufatanya n'umukobwa, nge narafatanyije n'umukobwa. Sare twayishyuye miliyoni 2, ibijyanye n'ibyo kunywa n'ibyo kurya narabiteguye, na bije yabyira hari iri hejuru ya miliyoni 2. Amafoto ni ngewe, ni umusore niwe wishyura amafoto, amafoto kambiterwa na cameraman wakoresheje. Ngewe wanjye nshiye 400, umuntu uzatudekorera nawe uzatwambika yaduciye miliyoni 2. Imodoka 2 nziza zigutwara, ni wowe uzishyura, ni umusore uzishyura, ntabwo ari umukobwa. Ni 400,000 ngiye niyo natanze imodoka zombi kwa 2. Ngewe ngereranyije nkareba uko bajeti wenda nshingiye ko yanjye, nubwo nayo ntaramenya kuko nti sinavuga yuko wenda yarangiye, ariko hagati ya miliyoni 10 na miliyoni 14. Uwase Mireye tumugezeho ku munsi w'ubukwe bwe mu muhango wo gusaba no gukwa. Tumusanze mu myiteguro yitegura gusohoka mu nzu ngo asange umukunzi we waje kumusaba. Inshingano zanjye icya mbere kwari ugushaka ahantu hazabera ibirori, ikindi ibyo kwakiriza abashyitsi, ikindi abakobwa bazanyambarira uko bizagenda, ibyo tuzaba twambaye imyambaro cyane cyane nyarwanda, imikenyero. Nibuka neza ni ahantu habera ibirori, ariho muri sale byanwaye miliyoni 2 n'igice, dekorasiyo nayo ni miliyoni 2 n'igice, kwambika miliyoni nyine, ibyo tuzambara, ibyo kwiyakiriza, ibyo kunywa ni miliyoni 1. Ego, hanyuma na bife yari miliyoni 4 kuri 5, kuko nguko twakiriye abantu 500, tanyije miliyoni 13 zirenga. Tuyishimire Yvonne amaze imyaka 7 mu rushako. Kuri we avuga ko ubukwe bwamuhenze, ariko ku ruhande rwe bitari cyane ugereranije no ku ruhande rw'umusore. Umusore iyo ugiye gushaka usanga inzu zaturamo ntabwo ari wayikodesheje. Umusore wayikodesheje usanga iri ekipe irimo, nk'uko uzireba zino ntebe muri salo hano, ugasanga harimo intebe, harimo akabati, harimo ibitanda. Sha, ngeretse amaridonaje ndamanikamo kabisa. Abo twaganiriye bose icyo bahurizaho ni uko ubukwe buba buhenze, kandi buri wese yifuza gukora ubukwe bwiza bubereye ijisho. Ese ku muntu ukiyubaka byamutwara ubushobozi bungana iki ngo abashe gukora ubwo bukwe? Bamwe mu bakiri abasore batarashaka twaganiriye bagaragaje ko muri iki gihe ibisabwa kugira ngo umuntu akore ubukwe bihenze. Imbogamizi z'ubukwe kuba buhenze zo zirahari, kuko ukenera gukodesha amasare, dekorasiyo. Nk'abantu usanga izo mbogamizi zigeraho bo bagahitamo gukora ibyoroshye, bagakora nka civile. Buri kintu cyose cyarazamutse mu buryo bw'ubukungu, mu giciro, ndetse no mu buryo butandukanye bwo kubasha kubona ibyo bintu. Abantu benshi bagira ikibazo cyo kubona ubushobozi bwo gukora ubukwe kugira ngo babashe kubaka ingo zabo. Abategura ubukwe bakora uko bashoboye kose kugira ngo ubukwe bwabo buzagende neza, bashimishe inshuti n'imiryango bitabiriye ubukwe bwabo. Harimo gushaka ahantu heza ho gukorera ubukwe, gushaka ibyo bazakiriza abitabiriye ubukwe bwabo, gushaka imodoka nziza bazagendamo, imyenda myiza n'ibindi bitandukanye bisaba amafaranga runaka. Bamwe mu bo twaganiriye baduha ibitekerezo bitandukanye ku bijyanye n'amafaranga akoreshwa mu bukwe. Rero kuri njyewe ni ubukwe butakwiye kuguhenda. Niba bishoboka wakoresha amafaranga makeya ugakora iby'ingenzi byiza, ariko ntiwipase muremure. Niba ariko navuga amafaranga menshi uzayakoreshe mu rugo. Bishoboka ko ubukwe bukorwa n'abantu batanu bonyine: abageni, umugeni n'umukwe, abaje baherekeje babiri bo bita pare na marene, abishingizi babo bahagarariye abandi bose uko bakabaye, n'umupadiri cyangwa se
umupasiteri wakira isezerano ryabo bahanye guko niyo bari hano bwabo. Iberi sugira hategeka imana ni impuguke mu bijyanye n'imibanire. Kuri we asanga abantu ngo batakaza byinshi mu gutegura ubukwe cyane kurusha gutegura urugo kandi bidakwiye. Kimwe mu bintu bigaragaza ko koko abantu bategura ubukwe bwabo kurusha uko bategura urugo nuko n'abantu mu mvugo isanzwe uyu muntu agiye kurongora bavuga ngo uyu niwe munsi w'igitangaza ngo the best day of my life. Ugiye kubona ukabona gukubise muri WhatsApp group ngo mujye gufatanya gutegura ubukwe. Ariko nta muntu n'umwe muri iyo WhatsApp uvuga atari ko umugeni wacu azi icyo urugo icyari cyo, azi icyo bisaba kubaka. Ingaruka nuko abantu bagira ubukwe bwiza ariko bakagira ingombi. Maria Yohana ni umubyeyi ukuze agira inama abantu bategura ubukwe kwirinda gusesagura bakazirikana uko bazabaho nyuma y'ubukwe. Nuko kumenya umufuko ufite arabakabya ndetse bakazagira ubwo bagera kuri manka wa mugani w'abazungu ugasanga n'ibindi yagombaga gukora agusa icyabikoresha. Icyo gihe rero iyo ushaka ubukwe bwiza ufata ibintu bihwanye nawe. Ubukwe ni ingenzi mu buzima bwa muntu ariko yaba bafite ubunararibonye ndetse n'impuguke mu by'imibanire bahuriza ku kuba bugomba gukorwa mu bushobozi bw'abagiye kubukora no kuzirikana ahazaza bahuriyeho. Aime Bote Mushashi, I Kigali.